umukobwa wacu yari muzima nta kibazo na kimwe yari afite, kuko abari kuvuga ngo yari arwaye barafite indwara zitandukanye bagiye banyuramo bavuga nizo twavuze ruguru, ati ntabwo uyu mukobwa yari arwaye yari muzima. Izo ngingo bagaragaza ibindi bimenyetso nibwo umucamanza yahise avuga ko ikirego cy'ubushinjacyaha cyangwa se ubusabe bw'ubushinjacyaha buhawe agaciro kubera ko basanze hari impamvu ubushinjacyaha bwasabye iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo hongere hasubirwemo hashakishwe ibimenyetso kugira ngo urubanza rwongere rube mu ubabara ntabwo bihoraho ubupfubyi. Hello nanone reka nongere mbasuze kandi nizere neza ko mwakomeje kumererwa neza cyane. Abo twabanye mu kanya gato yangira mu kiganiro cyasohotse nari nababwiye ko ndi hano ku rukiko cyangwa se ndi hano ku ngoro y'ubutabera hano Kicukiro. Rero ubu ngubu no kuvuga ngo amakuru nari nagiye kubazanira ibintu byahindutse. Ikibuga cyacuramye mbese ibintu twibazaga ntabwo ariko byagenze cyangwa se uko twatekezaga ntabwo ariko ibintu byaje kuba byageranye ngo abakurikiranye no rubanza mu minsi yashize ntabwo wa gatanu ntabwo twari tuzi ko ibintu biri buze kugenda gutya, ntabwo ari byo twari twiteze, dore ko ibintu byakomeje kugenda bihinduka. Noneho twongera guha agaciro abashinjacyaha, dore ko abashinjacyaha bavugaga ko bakeneye iminsi kugira ngo ibimenyetso bikomeze gushakishwa. Rero no kuvuga ngo ahangaha byagaragajwe ko rwose hari ibimenyetso byinshi cyane kandi iperereza rigikorwa akantu ku kandi. Kuri mikrofone neza Imvura TV ni ngewe tubana umunsi ku wundi Sibomana Anatole PC. Reka rero mbashimire mwebwe mwari mwategereje kugira ngo tubagezeho amakuru yabereye hano ku ngoro y'ubutabera hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kagarama. No kuvuga ngo nahabereye isomwa ku ifungwa n'ifungurwa by'abasore babiri harimo Gatare Junior Jedewo, hakaba n'umuntu witwa Nasagambe Fred. Aba basore ngira ngo muri kesi twagiye tubona abasore babiri baregwa, hakagenda hazamo n'undi wa gatatu, ariko impamvu nabwiye ko ibintu byahindutse, uyu wa gatatu ntabwo ari mu baregwa. Uyu wa gatatu ntabwo ari mu baregwa, ahubwo we ari mu bantu bameze nkaho nawe ari mu batangabuhamya. Uyu nguyu bavuze ko ari umukozi wabo cyangwa se uyu wahoze ari umukozi wabo witwa Mugisha, we nawe yagarutse ari mu batangabuhamya, dore ko nawe yabigarutse avuga ko uyu nguyu Fred yarasanzwe aziranye cyane n'umukobwa nyakwigendera OLGA, ndetse abigaruka avuga ko ajya mu cyumba cya Fred yasanze uyu nguyu nyakwigendera OLGA nta nkweto yambaye. Gusa icyo nanone twirinde kugifokasingaho cyane, kuko inzu z'abasore nyinshi mu mujyi wa Kigali kugira winjiremo bigusaba gukuramo inkweto. Ushobora kuba yarakuyemo inkweto ari muri salo, ariko se nanone tukibaza umuntu ajya muri toilette nta nkweto yambaye. Ariko mwibuke ko muri kesi havuzwemo ko Fred yafashe inkweto, ashyira inkweto nimba ari silipa sinzi ubwoko bwazo, azishyira ku muryango, aravuga ngo OLGA nusohoka wambare silipa. Rero twakomeje kujya twibaza ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, dore ko nanone bamwe mu batangabuhamya habonetsemo abo bakoranaga na OLGA. Ngira ngo ku kazi habonetsemo abatangabuhamya bageze kuri 4 bavuga ko uyu OLGA yari yambaye inkweto zifunzwe n'imishumi bitandukanye rero n'uburyo abatangabuhamya uyu mutangabuhamya mugenzi w'abo basore avuga ko nta nkweto yari yambaye. Ndetse habonekamo mu minsi yashize mu cya kiganiro twakoze twari twabonye ko OLGA ngo yari yambaye utwenda bakenda ko hejuru n'ipantaro y'ijingisi, ipantaro imeze ukuri y'ijingisi, ariko ahangaha byagaragajwe ko yari yavuye ngo mu kazi yambaye imyenda igeze kuri 2, yari yambayemo umupira w'umukara ndetse n'umupira w'umutuku, ariko haje kugaragazwa ko yari yambaye umupira w'umutuku. Nuvuga ngo rero byinshi cyane tutigeze tumenya, tugiye kumenyera ahangaha akantu ku kandi. Reka ngusabe kugira ngo nimba ubana natwe udutega amatwi kugira ngo iki kiganiro gisoze usozanye natwe. Ikindi nanone ndagusaba kugira ngo ukore sabone kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugeraho ndetse n'amakuru akugereho akantu ku kandi. Ngira ngo rero ni kuri uyu munsi ku itariki 21 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2024 niho habaye isomwa kwifungwa n'ifungurwa by'urubanza ku rubanza rwabaye ku itariki 18 z'ukwezi kwa 10 nanone umwaka wa 2024. Ahangaha n'urubanza rwarezwemo abasore bakurikira Gatare Junior, Jedewo ndetse na Nasagambe Fred. Abo basore bashinjwa kuba barakoze icyaha cy'ubwicanyi cyangwa se ubwicanyi bubaturutseho ku bushake, dore ko uyu mugenzi wabo ari nawe wabigarutseho avuga ati ninjira mu cyumba nasanze nta nkweto yambaye. Kibaza impamvu atari yambaye inkweto kandi yagiye mu bwiherero
ati kumusanga mu cyumba aryamye ku buriri nta nkweto yari yambaye. Ibyo nabyo turibuze kubigarukaho ariko nababwiye n'impamvu bishoboka. Rero no kuvuga ngo hari icyo bita vangeno swap. Ahangaha ngira ngo abantu twakomeje kugira twibaza ati abasore ntago bamusambanije, dore ko nanone muri iperereza ryakozwe muri raporo yatanzwe n'ivuriro cyangwa se n'ibitaro cyangwa se na muganga, forensic laboratoire yagaragaje ko uyu mwana w'umukobwa atigeze asambanywa. Noneho ni nabyo byakomeje kugenda bigaruka wanyamategeko cyangwa se kubunganiza w'abasore bavuga ati nta gusambanywa kwabayeho. Ahangaha rero no kuvuga ngo urukiko cyangwa se umucamanza yesa bigarukaho aravuga ati ibyo ngibyo muvuga ntabwo ariko ngewe mbibona. Ati raporo yatanzwe leta tariki 15 ukwakira 2024 ivuga ko ku bizamini birebana niba nta masohoro yabonetse mu gitsina ya nyakwigendera OLGA. Ati usomye neza page ya 3 hari amasohoro yaje kuba yaboneka mu gitsina cya OLGA. Abantu rero aka kanya twumva ko dosiye yasubiye bubisi kuko ntabwo twatekerezaga ko ngira ngo muri raporo yatanzwe na forensic laboratoire bagaragaje ko umukobwa nta gusambanywa kwabayeho, ariko ahangaha umucamanza aravuze ati kuri page murebe ya 3 hari amasohoro yaje kuba yagaragara mu gitsina cya nyakwigendera. Ngiyo dushaka kubivuga mu kumva ko ari ugushinyagura gusa, kuvuga nyine ibiri kubera ka rubanda, ibiri kubera mu rukiko ni ibintu biri kuvugwa, ngira ngo ni ibintu biri kugaragara gusa. Imana muhe iruhuko ridashira, imutuze aheza hayo kandi hera. Rero umucamanza aravuga ati ibyo ngibyo musubiza amaso nyuma mu birebe muri page ya 3 hagaragaza ko umukobwa yasambanyijwe, nubwo batigeze bagaragaza uwasambanyije umukobwa cyangwa se ayo masoro nayande muri aba basore, ariko nuvuga ngo kuri page ya 3 ngo hagaragara ko hari amasohoro yagaragaye mu gitsina cya nyakwigendera. Kwibaza ati se ubushize ubundi batanga ibyo bimenyetso ntabwo byari bihari, byari byirengagijwe, page y'abamugani yari yanze gufunguka. Ibyo ngibyo tukibaza nyine ni byinshi, niyo mpamvu nakubwiye ngo uru rubanza rurimo ibintu bimeze nk'aho hari amayobera, ariko nicyo ubutabera bubereyeho kurenganura, bubereyeho gutanga ubutabera, ngira ngo ni naryo zina. Rero no kuvuga ngo ubutabera buzatangwa nibwo ukuri kwa nyabyo kw'ibi bintu nibwo tuzamenya uko byifasha. Ariko aka kanya no kuvuga ngo urubanza ruracyarimbanije, urubanza ruracyari rubisi, dore ko rumeze nkaho rutangiye bushyashya. None mwibuke ko mu bisubizo byari byatanzwe nta cyagaragaje ko umukobwa yishwe cyangwa se nta kigeze kigaragaza ko umukobwa ari ibikoresho byakoreshejwe mu kuba yakwicwa. Ahangaha rero no kuvuga ngo raporo none ngo yagaragaje ko umukobwa yari afite ibikomere mu gatuza, afite ibikomere mu ijosi. Noneho bivuga ko ibyo bikomere bishobora kuba ari nabyo umucamanza avuga ati ibyo bikomere ni nabyo bishobora kuba intandaro yo kuba yarapfuye cyangwa se nibyo bishobora kuba byarateje urupfu. Ahangaha ntabwo twamenye ko umukobwa hari icyamwishe cyangwa se ntabwo byari byaratangajwe, ariko mu rukiko byagaragajwe ko umukobwa basanze afite ibikomere mu gatuza ndetse no mu ijosi, dore ko wenda hadashingiye kuri ibyo bikomere n'uyu mugenzi wabo Mugisha nawe ubwe yabitangaje avuga ko bishoboka ko yamuvanye mu rugo yapfuye kubera ko ngo yabonaga ngo amaboko ngo ubona nyine adafashe, atameze nk'amufasheho, ngo abona ngo ijosi rigenda. Murabizi nyine umuntu witabye Imana cyangwa se umuntu wavuye mu mubiri ukuntu aba ameze, ntabwo ingingo ziba zikora. Rero niyo mpamvu aka kanya ibintu byasubiye rudubi bisubira bubisi. Uwo twatekerezaga ko ari umufatanyacyaha yabonetse mu batangabuhamya. Mbese no kuvuga ngo ibi bintu ni ibintu bigari, dore ko n'ubundi kugira ngo ubyumve nabwo biragoye. Bamwe dufite agahinda, abandi nanone kubifatanya n'uko twabihawe, ariko ntabwo birasobanuka neza akantu ku kandi neza. Mu kiganiro twakoze bushize cyangwa se abo twabanye muri bino biganiro, havuzwe ko uyu mwana w'umukobwa raporo yatanzwe n'ibitaro bya DMC yagaragaje ko muganga yakiriye uwo mwana w'umukobwa yapfuye. Noneho benshi bakomeza kwibaza ese muri parking umwanya abana basore bahamaze bavuga ko ariho ashobora kuba yaragira ibibazo cyane, dore ko ngo hari habuze burankari yo gutwara uyu mukobwa. Benshi bakaba batisa bazanye burankari bakamushyiraho bakamutwara, bo ko batabafashe ngo babajyane ubatanga buhamya cyangwa se ko batabasabye ubuhamya kugira ngo nabo bagaragaze ibimenyetso. Ahangaha rero no kuvuga ngo hari byinshi nyine tutari twamenyaho, ariko noneho Mugisha nawe abigarukaho abivuga ko
n'ubundi bisa naho byarangiye ibyo ngibyo ndumva bishobora kuba kiriya ku baganga bo kuri DMC ariko ntabwo ibyo ngibyo nanone twabihamya 100% kuko nta makuru tuba tubifiteho reko benshi bari kugenda bavuga ko yararwaye indwara zitandukanye noneho bamwe bo mu muryango we bakavuga ati ibyo ngibyo rwose ni binyoma ni papirano mu bireke cyane nta hantu bihuriye rero aka kanya ngira ngo hari ibimenyetso cyangwa se ibisubizo byatanzwe n'ibipimo byaturutse mu nzego zibishinzwe ibyo bihamya cyangwa se ibimenyetso byagaragaje ko umukobwa yari arwaye indwara zitandukanye y'umutima kanseri yari arwaye asima yari arwaye mbese ni ukuvuga ngo ibi bimenyetso byagaragajwe umuryango we cyangwa se abo umuryango we barabihakanye baravuga ati ntabwo yari arwaye umukobwa wacu yari muzima nta kibazo na kimwe yari afite kuko abari kuvuga ngo yari arwaye barafite indwara zitandukanye bagiye banyuramo bavuga nizo twavuze ruguru ati ntabwo uyu mukobwa yari arwaye yari muzima izo ngingo bagaragaza ibindi bimenyetso nibwo umucamanza yahise avuga ko ikirego cy'ubushinjacyaha cyangwa se ubusabe bw'ubushinjacyaha buhawe agaciro kubera ko basanze hari impamvu ubushinjacyaha bwasabye iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo hongere hasubirwemo hashakishwe ibimenyetso kugira ngo urubanza rwongere rube mu mizi rero no kuvanga ahangaha umucamanza yahise yemeza ko mbere yuko abyemeza yavuze ati kijyanye no kuba umusore cyangwa se bano basore baburana bafunguwe ati murabizi ko harimo papa w'uyu musore Fred na Sagambe yari yemeye ko azatanga igisa n'ingwate cyangwa se yamubera umwishingizi bano basore bakaburanishwa bari hanze ahangaha rero umucamanza yahise abifokasinga aravuga ngo ntabwo bimwe mu byagaragajwe mu mitungo yatanzwe kugira ngo aba basore baburanishwe bari hanze umucamanza yabigarutse avuga ko iyi mitungo itagaragajwe agaciro kayo katazwi ibyo rero batabishingiraho bavuga ngo abasore babarekure bagiye kuburanishwa bari hanze bityo urubanza cyangwa se urukiko rwemeza ko aba basore bagomba gusubira gufungwa bakaburanishwa bari mu maboko atari yabo bari muri gereza bafunzwe dore ko noneho uru rubanza rwashyizwe mu mizi aho bazongera kuburanishwa abacamanza ndetse n'abashinjacyaha abanyamategeko babo bamaze kubona akantu ku kandi ibyo ngibyo reka tuyanga amaso turebe tumenye ngo ubundi bizaba bimeze gute nahangaro nari babiri hano Kicukiro ku rukiko rw'ibanze rwa Kagarama ku ngoro y'ubutabera yaho Gatare Junior Deo ndetse na Nasagambe Fred aho bashinzwa icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake ariko ahangaha twaje ngifungwa n'ifungurwa aho bari baje gusomerwa ariko aka kanya ntabwo abari bitezwe ko bashobora gutaha ibyo ngibyo ntibiriho ahubwo basubijwe mu igororero kugira ngo bategereze igihe ubucamanza buzabatumirizaho bagaruke kuba baburanishwa natwe rero tuzakomeza kubakurikirana amakuru yose akantu ku kandi reka tuwe dusubikiye ahangaha Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi ikomeze kubarinda iminsi yose ndabashimiye cyane ingingo zanjye ko zikora kandi hari kwa bataramutse ibyo byanjye nasanga bikora nyamara sinibuka kugushimira muri byose byumbabarira intege nke z'umwana w'umuntu imva TV y'umugisha